bene mama bapfuye bakiri batoya ariko ngewe Kristo arantambukije imyaka 25 nayirenze kandi mwumva indimwe nabo ntawigeze agera 25 uwanyuma na nyuma wapfuye afite imyaka 23 apfa asize umwana w'ukwezi ndamurera uyu munsi wa none umwana arimo ariga mu wa kane sigonde si igitangaza kima hari imyanzuro abantu bagufatiye ariko imana ntago ibirimo yabo data we lele tisa for binifo bagufatiye umwanzuro kutazabyara ariko ugiye kubyara bagufatiye umwanzuro kutazabona akazi ugiye kubona akazi bagufatiye umwanzuro kuzacuruza uhomba ugiye gucuruza wunguke bagufatiye umwanzuro kutaziga ugiye kwiga n'abana basiga imyanzuro bagufatiye ntago imana yayibirimo lele tisa for beniwa hari abari kuzapfuta byawe ariko ndaguhanuriye imyanzuro bafashe ntago imana yari ibirimo imana ishimwe ndandinde kuri uyu musozi ndabyibuka sirimwe si kabiri najyaga amaza mu rukerera mu masaha 10:00 nkazamuka nagera hano hirya nkasanga ingwe nayo irahari ariko imana ikambwira ngo nimuhumure Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe twongeye kubasuhuza nshuti bakunze mukurikiranye Impanuro TV tukomeje kubifuriza ibihe byiza turizera ko mumeze neza aho muri mu bice bijya bitandukanye by'igihugu cyacu hari abari burasirazuba abari burengerazuba abari mu majyepfo n'amajyaruguru abari mu mujyi wa Kigali ndabizi ko hari n'abandi benshi cyane badukurikira bari hakurya y'imbibi z'u Rwanda mwese rero tubifurize kugira ibihe byiza ariko kandi tuboneyeho no kwihanganisha abandi batameze neza kubw'ibibazo bigiye bitandukanye umuntu agenda ahura nabyo mu buzima bwa buri munsi abagize ibyago ababuze ababo reka tubabwire bakomere ndetse bihangane niko bigenda iyo turi mwese tuba dufashe igihe mu ntambara ariko turashimira Imana ko igenda ibana natwe uko bukeye n'uko bwishe hanyuma rero nk'uko bisanzwe muri kumweraniza Imana Danieli reka dushimire cyane abantu bafunguye bwa mbere ku Manuro TV bagakurikirana ibiganiro byacu reka tubasabire umugisha w'Imana hanyuma turi kumwe n'umukozi w'Imana hano ngira ngo si ubwa mbere abantu bakurikirana ibiganiro byacu bamubonye cyangwa se ari wenda hari n'abamubonye bwa mbere ariko twagiye tubana mu biganiro bigiye bitandukanye atugezaho ijambo ry'Imana ndetse n'iby'Imana ashyize ku mutima we gusangiza abakurikirana Impanuro inzara igihe kimwe yarandiye imaze kunga ndanyije no mu nzu binanira kuhava ndanyije ndakambakamba nk'uruzinda ngera hanze mbona igitaka ndakirya bakozi b'Imana bashumba abahanuzi n'abandi ndetse bavuga ngo iravuze itavuze mufitanye urubanza n'ima kandi ishano rizabagwira kubera iki iyi Imana ntago ibeshekwa iyi Imana imvugo yayo itandukanye n'andi majwi mufitanye urubanza nayo kuko muyibeshira ngo iravuze itavuze ishano rizabagwira kubera iki iyi Imana ntago ibeshekwa hanyuma uyu munsi nabwo twifuje kuganira nawe ahangaha ari ni mu butayu ijambo yifuje gusangiza abadukurikiranye rero ni ijambo rifite intego ivuga ngo Imana irakoresha itegeko ubwo ibindi ntago mbizi araza kubyivugira Imana yaduhana umugisha mu izina rya Yesu reka tubasabire ko kugira ngo mubane natwe mukurikirane kino kiganiro hanyuma uramutse ufite ibitekerezo amakuru ubuhamya cyangwa se inyunganizi wadusangiza ushobora gukurikirana kino kiganiro ku mera yacyo tuvuga nimero zacu ku buryo ukeneye kutuvugisha waduhamagara ukatuvugisha ndetse na nimero z'umukozi w'Imana wazisangamo ukeneye kumuvugisha kugira ngo agusengere cyangwa se agusangize ku buhamya ndetse akugire n'inama kubera ko ni umushumba Imana yahamagaye imuha ibitekerezo bitandukanye byo kuba yakugira inama hanyuma nimereze ushobora kuzibonamo reka rero musabe atangira tubwira amazina ye kugira ngo abantu badukurikiranye ari abamubonye bwa mbere babashe kumenya aho turi kuganira uwo ari we murakoze cyane karibu umushumba reka tubasabe mutangire mutwibwira amazina yanyu murakoze cyane Imana guha umugisha mukozi w'Imana amazina ni Shimimana Damascene basanzwe muzi kuri Pastor Dawidi uyu musozi ni umusozi mwiza kandi ni umusozi ubundi ni umusozi ni imisozi itatu ituranye yuvuye hakurya hano hari umusozi witwa ikinzanye hakaba umusozi wa kizabonwa hagakurikiraho n'umusozi wa kanyarira uyu musozi rero n'amateka maremare nge ntangiye kugenda cyangwa nje kwasengera ni imyaka myinshi kuva muri 2000 ndibuka dutangira kuhagenda nta nzira wapfaga kubona iza munyirizina izwi
buri muntu wese yabashaga kunyura mu biro hakujya ku musozi wa kizabonwa ukagira mu bitaro bitakwa mu rutaro bitakwa Emmanuel nyo twa hari gitari burakire hariya umuntu ajyamo akayibwiza ukuri akayibwiza ibyo akayibwira ibiri ku mutima wiwe rero turashima Imana kuko uyu ni umusozi w'amateka umusozi mwiza cyane kandi umusozi mu by'ukuri ni gihe kinini kandi igihe kitari gitoya nagiye mbona Imana mu kuza hano nahaje mbabaye nahaje ndushye mfite icyifuzo naza kuyibwira kandi Imana ikabyumva ikabikora ntacyo na kimwe nigeze nyisabira kuri umusozi yigeze inyima igihe kimwe ndabyibuka muri za 2023 ndabyibuka nibwo naje mfite igikomere cy'umuryango cyuko nabona gasigaye ndi genyine nta mubyeyi nta bene mama nzahandi bwa ngo mana ni wowe nsigaranye fata unkomeze undinde gutenebuka undinde kujya kure undinde kwiheba naje kuri uyu musozi ndabyibuka nari ndi hano hirya gatoya umuntu w'umukecuru araza arambwira ati humura Imana iguhaye umunezero ndashima Imana rero igihe cyose nagendeye kuri umusozi nagiye mbona Imana hari n'igihe kimwe ndabyibuka hari nijoro twaharaye nari ko nakoze Imana ageze muri batatu uretse kwa ngo bitabye Imana batagiriho bitewe n'ubugwayi runaka hano hirya yurenzano hirya hari umusozi mu hari igikombe gihari hirya uyu musozi ndibuka twajyaga kutuza kwasengera hari n'ingwe ariko Imana yarangiza ikaturinde yongo niha umuntu yigeraga yakura hahozeho n'ingwe tukayibona gutya ariko Imana ikatubwira ngo nimuhumure ndi kumwe namwe nta muntu nigeze numva yigeze harira mu myaka yose nigeze masengera nta muntu nigeze numva yakura myaka yose nasengeye guhera muri za 2 icyo gihe muri za 2025 niho yatangiye kujya igenda ukabona nta ntihari ariko undi wazindukaga mu gitondo cya kare waribonaga wagorobeza uri naha ukayibona muri iki gikombe uyu musozi rero umusozi kuva mwaka w'ibihumbi bibiri natangiye kwagenda nagiye mpabona ineza y'Imana rero ndababwira ngo ni umusozi buri muntu wese yabasha kuboneraho igitangaza iyo nje hano hari byinshi hari n'ibintu nunguka mu buryo bw'umurimo w'Imana mu buryo bw'ivugabutumwa nta bindi iyo nje hano ntago mbaje nikore ikibazo cyanjye nyine cyangwa ikivuzo cyanjye nyine n'icyitorero n'icy'abari hirya no hino kubera iki uyu ni umusozi mwiza kandi umuntu wese wagiye uhagera yajya abona Imana mu by'ukuri ndabyibuka ni naho Imana yageze kumbwira ngo mwana wanjye ndi kuri umusozi ndi hirya hano hirya ndabyibuka nibwo Imana yageze kusanga irambwira ngo mwana wanjye nzaguha urubyaro muri icyo gihe nta mwana nagiraga ariko icyo yabivugiye hari impamvu rero icyo gihe nari mwate se ubundi umuntu ashobora gute nimba icyo gihe nari mfite agahinda gakomeye tuvuga ati se bite ko umuntu ashobora kubona urubyaro kandi avuga mu muryango utabona abana ariko ibyo Imana yavugiye ahangaha byagiye bisohora hanyuma ngira ngo uko biri kose ntabwo bisanzwe ntabwo dukunze kubona abantu b'abashumba baje gusengera hano kuri uyu musozi ngira ngo ni ibintu bidasanzwe abashumba benshi ntabwo bakunze kuza gusengera hano kuki bo bahisemo kuza kwasengera uyu mushumba ubundi ikintu cya mbere babwiza ukuri igihe cyose umuntu wese twahamaga mu buryo butandukanye twahamaga turi benshi ariko aturanwa bake buriya buri muntu wese afite uko yahamagawe kandi umuhamagaro waduhamagaye ni umwe ariko umuhamagaro umuntu ahamagarwa ku giti cye kandi uwo muhamagaro wawe si wo muhamagaro wanjye buri muntu wese ubyara umwana n'umwana ubyara akagira umuhamagaro we wa n'undi mwana akagira umuhamagaro we bivuze rero ngo njye umuhamagaro wanjye kubera iki yishingano y'ubutambyi cyangwa yishingano y'umushumba Imana keshi yagiye bimbwira muta ntago rero njya nibagirwa ubutayu ndagukunda cyane wenda umuntu ashobora kwibaza ni ikihe kintu utajya wibagirwa iyo uje hano ku musozi wa Kanyarira ni iki utajya wibagirwa gikomeye Imana yagukoreye iyo utereye uno musozi uvuga ngo nje gushimira Imana kuko nahakuye iki kintu gifatika kimeze gutya ikintu gifatika cya mbere nahakuye Imana yamahoro mu mutima icya kabiri nize kwambara ndi kuri uyu musozi kuko ndabyibuka bwa mbere materera nahateraga ngira ipantaro imwe nayo ino pano y'abakobwa yabaga irimo stress uta haruguru ari ntoya hepfo iritaratse kandi nabonaga ari style yanjye
ariko imana ikajimbira ngo izahindura imyambaro rero ntago nakwibagirwa hana imana ya yanereye iteka ikambwira ngo umwana wanjye nzakwambika uyu munsi kaba ibyo yavuze hari ibyo yakose nkabonesha amaso kandi ikindi najya nibagirwa kuhagenda imbwira ko nzabyara nzagira abana yabimbwe ndi kuri ubutaka niyo mpamvu rero buri muntu wese afite twamagawe harabo ngaho buri muntu wese afite kuntu aguma muri biro ye wenda mushaka musangayo cyakagira agasengera mu rusengero ariko uyu ni mwihariko njya nibagirwa iyo ntere no musosi keshi ntagomba njya gusaba cyane ahubwo mba njya gushimira ibyo Imana yavuganye nanjye ndi kuri umusozi uyu no musozi ubundi kuba wuzi kuwuterera mbere twarawutereraga Imana ikatubwira ngo dukoze amasengesho y'iminsi irindwi iyo wamanukaga usubiyeyo wabaga ukoze amasengesho y'iminsi 14 yego noneho keshi ugakunda kuvuga ngo ni umusozi ngo kanyarira ibyaha kwitwa kanyarira ibyaha kanyarira ibibazo ni uko nyine ati tugiye kuri wa musozi uyu ni umusozi rero kuri njyewe wambereye umusozi w'ibyishimo kuko aho ngeze naho magaze nibyo ndimo kuvuga reka mubwira fondateri yose yo mibereho yanjye igihe cyose nazamukaga nabonaga Imana abantu benshi twagiye duterana kuri uyu musozi hari benshi bari baracikiriza amashuri basubirayo hari bamwe ba ingo zari zaranze Imana irongerera bubakira zirakomera uyu musozi na umuntu ujye uwuterera yeshejwe yatinye cyane igisa nacyo yakoze ibyo data wa twese ashaka uko yaje ngo areka asubirayo oya kereka umuntu ufite umutima utanyuzwe burangiye ambwira abantu mwambwira ngo icyambere ni ukunyugwa haleluya icyambere ni ukunyugwa uyu musozi rero icyo ngukunda ni ko Imana yagiye imbwira kuko nari ndi hano hirya irambwira ngo mwana wanjye nzagura ubyaro none ibaze Imana ivuga reka mbasobanure ibintu byacu ubundi ibintu by'abarokore n'ibintu by'abanyamasengesho biba mu ishusho bitagaragara Imana ishimwe nje kubabwira ngo iyo we wahendahenze Imana ukayiyareka ukareka kwigira ibyo ikinga ukayibwiza ukuri kwiza kandi kweruye ndakubwiza ukuri Imana irasubiza uyu musozi rero keshi rero njyewe niyo Imana inkora ikintu ndazamuka nkaza nkashima Imana kuko iyo ntereye ku bahanga bazi kuwuterera keshi bawuterera hafi isaha irenga isaha ku bantu batazi gutera n'abatazi kugenda abenshi babura bakunda kuhatera amasaha abiri ubwo urumva rero njyewe najyaga nzana ahaterera ahubwo najyaga amaterometero 30 nkabangeze ku musozi hari nubwo nahateraga hari nubwo naheraga hakurya kizabonwa nkaza nkamanuka na kizabonwa nkamanuka na hariya mu mazi narangiza nkahita nterera Imana ikambwira ngo umwana wanjye ndagushubije itahire rero uyu musozi ni umusozi mwiza ndagira ngo umbwize ukuri keshi mba nibutse iby'Imana yavuganye nanjye ndi kuri umusozi nyuma mbere yuko usenga hari ikibazo numva nakubaza umuntu uje mu butayu akwiriye kwitwara gute mu butayu ubundi bisobanuye ngo iki hari umuntu ushaka kumva ngo umuntu ajye gusenga mu butayu ariko ntamenye igisobanuro cyabyo kintu cyambere iyo ikintu najya nemera ntazanemera kintu bitaga kungu simbyemera hari abantu usanga umuntu abwiye ndati ngiye ku musozi ati ntunsige kandi wandi cyifuzo urunaka ajyanye sicyo cyuri wenda ajye mu butayu kuko runaka yagiyeyo na runaka akagendera ku kigare cya runaka ubundi yufashe umwanzuro uvuga ngo mana ngiye kwerana nawe hari umurembyo uvuga ngo muze mwe nyine mwiherana ahantu hatari iki hataraba dore urusaku n'imiruho buriya ikintu ubutayu mu by'ukuri nubwo ari mu gashyamba mureba hano kameze gutya cyangwa se hari n'amabuye ariko mu byukuri ntago twebwe tuba tuje kureba bino biti ikindi siba hari n'abandi bajya bavuga ngo ukigomwa ngo Imana ikareba ko watere ushobora kuza hano nawe umutima unyuzwe utakoze ibyo data ashaka n'ubundi uko waje ugataha uko waje rero ubutayu ku muntu usobanukiye ibyo gusenga yihereranye n'Imana hari ibyo utabashije kuvugira mu rusengero biranashoboka hari n'ibyo utabashije kubwira si uko utanabivuze abavuga ngo mana ukagira icyizo ngo mana ngiye gutera uriya musozi ariko umpa imbaraga zo kuterera ariko igitumye nterera cyitwa gutya ubu tuvugana hari umuntu ushobora kujya mu butayu ugasanga panze icyifuzo agezemo ni hatari umuntu ugasanga panze icyifuzo hari uko agezemo ngo mana ngo mpinzu mana mu mwana mu rugo kuko agezemo oya buriya mbere yuko uhaguruka mu rugo mbere yuko uza Imana ibatangiye kubona icyifuzo cyawe uza mu muhanda ubivuga
kuko nyaturukaga ramuji namaguru nkaza namaguru nkaza gusurana n'imaguru ntago ibyo gutega nari mbizi ariko Yesu Kristo umunsi nashima Yesu ko nshaka kujya nteze biremera ariko icyo gihe hari ingendo nyinshi najyaga nkora icyakabiri imbwira ko Imana ndabyibuka imbwira ngo impaye kukubwiriza yabimbwiye ndi kuri ubutaka imbwira ngo impaye inkoni ubushumba yabimbwiye ndi kuri umusozi imbwira yabanje kuma ubwarimu ubwarimu ndakora ndayobora nyobora za mugina Imana yarangiza irambwira ngo umwana wanjye nzagushyigikira nzagukuza uko ibimbwiye yabikora nagarukaga hano ndibwimika ku bwarimu iryo joro nari naraye buri buke barinyimika naraye hano ndaramo ndi kumwe n'abantu bageze muri batanu aba bose ni abantu navuga ngo ni komite zizanyungiriza kuko nari impaho umudugudu wo kuyobora Imana irambwira ngo nzabigenza neza ndabyibuka nibwo Imana ambwiye ngo kandi ndagutunguye ndibuka amahugu ubwarimu Imana muri iryo joro yarambwiye ngo mwana wanjye nguhaye inka nyoberwa semana umpaye inka gute uwo munsi nawe ubwarimu umukristo umwe haleluya yafashe ijambo arambwira ngo shingiye ko umuyobozi wacu abaye nyirizina bwite ni kuko nari abavunye nta mukristo wari uhari aho hantu nari mpaho ubwarimu none mbwa ati dushingiye ko amaze kuba mwarimu wacu Imana ikaba ibyemeye muhaye inka numva ashimye Imana yabimbwiye ndi hano yo nje hano rero hari icyo ngabiko hari n'icyo mpinduka mu mubiri wanjye haba mu kubwiriza haba mu myitwarire ikintu cya mbere mu butayu wirinda akavuyo wirinde agakungu wirinde ibintu byo kugenda ukoruranya umeze nk'umuntu ugiye mu isoko cyangwa mu kabari oya iyo ujye mu butayu hari ikindi abantu bajya bambaza bakambwa ngo ariko iyo umuntu aramutse apfire mu butayu ubundi arije urabona reka nkubwize ukuri uramutse wacu uje gushima Imana ukaramuka umupfiriyemo wabona ijuru ariko uzi ko uje wacu uje gusaba nta juru wabona kubera iki ubupfanya amaganya he n'abantu ba bajyaga baza bakamara iminsi irindwi bakamara imigahe ngo Imana ngo nje kukwiyahura imbere ntabwo Imana bayiyahuraho hari igice kino kanongera gisubiremo ntabwo Imana bayiyahuraho kuko iyi Imana yacu nta soni ifite ishobora gupfa kandi iryo juru karibura hari nk'abantu ushobora kubambwa iminsi mutayi iminsi ibiri itatu ngo Imana nzava ubikoze wapfuganye nayo ikubwira ko iminsi itatu ariyo ujya kumara hano ariyo mpamvu uyu munsi wa none bamwe basaba ariko ntibahabwe kandi cyangwa se bagasaba nabi ariko iyo wizeye ukizera ko Imana ishoboye haleluya ukizera ko Imana ishoboye ukavuga ngo Mana ndatereye nimara amasaha atanu wiyemeje nimara amasaha umunani wiyemeje nimara umunsi umwe wigomye terera kandi nujye mu bintu by'agakungu kuko buri muntu wese aba afite icyamuzanye nujye mu kintu cy'ikigare nujya mu kintu umera nk'uraguza hari n'abantu bajya gusenga mutabameze nk'abaraguza ngo Imana nuramuka utabikoze ngo uzaba utari Imana iyi Imana nta soni ifite ishobora gutinda nibwo Imana bwayo ishobora kubanguka nibwo Imana bwayo kubera iki iyi Imana yifuza biraba ndabihamya ndabishingira inahe nta kintu Imana yavuganye nanjye mu busore bwanjye icyo gihe mu mwaka w'ibihumbi bibiri Imana itegeze ikora ndayishimiye yakabyara utangira usenga kugira ngo Imana ize kudushyigikira muri iki kiganiro tugiye kugirana Mana turagushimiye uri Imana kandi uri Imana ifite imbaraga n'ubutware uyu mwanya ndetse n'uyu munota uri Imana ihindura baneze amatwi bari hirya no hino muri Amerika Burayi n'ahandi bihugu bitugose Afurika u Rwanda rwacu nyemerera uze wiyeshe icyubahiro umuntu wese usumva irivuga butumwa cyangwa kumva kiro kibwiriza ari mu mbabaro azasuzwamo imbaraga kandi unyemerere buri muntu wese azabona impinduka zidasanzwe kandi risengesho nyemerera njye ubwanjye ngiye kuvuga ntabari njye nasame nawe wivugire kandi unkoreshe iby'ubutwari mu izina rya Yesu Kristo amen Imana iguhe umugisha mukozi w'Imana ni karibu rero kutugezaho icyo Imana yashyize ku mutima wawe muri uyu mwanya Imana iguhe umugisha Yesu nashimwe cyane nzanye ijambo rwa ngo Imana ikoresha itegeko mu izina rya Yesu muri Danyeli gatatu rero ku murongo wa cumi na gatandatu na cumi na karindwi turateruka dusome makumyabiri n'icyenda n'uwa mirongo itatu aha reka dusome Danyeli igice cya gatatu murongo wa cumi na gatandatu aha haranditse ngo Saduraka na Meshake na Abedenego basubiza umwami bati Nebukadinezari nta mpamvu ituma tugusubiza iryo jambo niba ari byo Imana yacu dukorere basha kudukiza mu itanura ry'umuriro ugurumana kandi zadukiza ukuboko kwawe nyagasani ariko naho itadukiza nyagasani umenye ko tutari bukorere imana zawe
habe no kuramya icyo gishushanyo kizahabo bakoze basaduraka bajugunywa mu itanura ntibashya kuburongo wa 28 umvise ambari komeye cyane sura mahongaho hari abantu batabyumvise neza haranditse ngo saduraka na mishaka na bidenego uyu ni saduraka na mishaka abagobanga batatu basubiza umwami bati barangije basubiza umwami bati Nebukadinezari Nebukadinezari nta mpamvu ituma tugusubiza iyo jambo oya nta mpamvu nimwe yo kugusubiza iyo jambo niba aribyo niba aribyo imana yacu dukorera imana yacu twebwe twamenye haleluya ibasha kudukiza mu itanura ryo oya yo ibasha kudukiza mu itanura rya kumuri imana ishimwe haleluya ugurumana aba nabagabo bafasha umwanzuro Reka bwira umuntu wese uneza amatwi utajya ufata umwanzuro yo mu muhamagaro we niyo uri umugabi wawe yudafashe umwanzuro birasenyuka niyo uri umudamu iwawe utagize umwanzuro ufata urugo rwawe rurasenyuka niyo uri n'umwana w'umusore ukabuta utafata umwanzuro bureka mbasobanurire kuba umukristo ni ugufata umwanzuro cyo ni icyambere Kuba warahamagawe nukugira umwanzuro ugenderaho ntago ari kugendera mu kigare ntago ari kugendera ngo abandi bagereka njyana nabo ahubwo ndagira buri muntu wese ahangaha abagabo batatu igihe kimwe bagambaniwe babonye ukubakwa kw'Imana ndashaka kuvugira ijambo aba bagabo batatu bafashe umwanzuro bashaka kubakoresha ibidakogwa bahamya ukuri kw'Imana yabahamagaye uyu munsi wa none tubuza abantu bahamya ukuri kuwiteka iki nicyo kibazo kiri mu bantu barimo kuvuga ngo barahamagawe ndetse bakakubwira ko amaze n'imyaka mu itorero ndetse bakakubwira ko ndetse bakoreshwa imirimo n'ibitangaza ariko badafite gufata umwanzuro haleluya iyo babonye urugamba ruze buri muntu wese anyura ukwe ndeka ngusobanure aba bagabo bafashe umwanzuro bagera babwira umwami ngo imana dukorera nahita dukiza haleluya ntabwo twakunamira imana z'ibigirwamana umva umwanzuro mwiza Imana irangije y'ubwayo ireba abano bagabo bafashe umwanzuro nayo irabashyigikira reka mbabwire iyi Imana ufashe umwanzuro ishyigikira umwanzuro ufashe le tipo sifoga haleluya iyi Imana yikubanye uri umukozi w'Imana cyangwa ikakubona uri umukobwa wa Kristo iyo ufashe umwanzuro uvuga ngo njyewe ubwanjye mpagaze ku maguru abiri ntabwo nzigera nicira inzira iyi Imana igucira inzira abantu bakabibona Imana ishimwe ndafashe aba bagabo batatu bafata umwanzuro bafashe bawuhurizaho bawugenderaho bageze bahuye n'akaga ariko ako kaga Imana irakareba irababwira ngo kuko bamamirije bigoye reka nanjye nze mbashyigikire bagera mu itanura ry'umuriro ryaka bajugunyemo abantu bangahe batatu ariko haza kubonekamo uwa kane rero agiye gufata umwanzuro ndafashijwe haleluya aye ndafashijwe we uyu wa kane iyo amanutse mwakurapfa uyu wa kane yamanutse ubugumba burarangira uyu muntu wa kane yamanutse aguhesha ijambo muri rubanda uyu muntu wa kane yamanutse akize kaseri mva ndafashijwe haleluya la paix ifaudra unesa amatwi reka umuntu wa kane amanuke ku rugo rwawe reka umuntu wa kane amanuke ku kazi kawe reka umuntu wa kane amanuke ku rugo rwawe reka umuntu wa kane amanuke muri business yawe reka umuntu wa kane amanuke wicaye mu modoka ndakubwira wowe uneza amatwi ukeneye umuntu wa kane akoresha itegeko komeza reka dukomeze ku murongo wa 17 aravuga ngo niba aribyo imana yacu dukorera niba aribyo ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro rw'Imana kandi zadukiza ukuboko kwawe nyagasa ijambo rikomeye mukozi w'Imana aravuga ngo niba aribyo wabyumvise imana yacu dukorera imana yacu dukorera ibasha kudukiza mu itanura ry'umuriro rw'Imana gasobanurira abantu baneze amatwi ntagari ya yindi igenda mu gikondorero hari abantu bafite imana zabo zibajwe ndeka mbanze mbasobanure namwe muzabona kaga iyi mana yacu ntago yitirana ni iya mbere ni nabo ba nyuma iyo avuze biraba yategeka bigakomera
hari n'izindi bunamira nibwo zasanga umuntu agwanga Imana ishimwe ukibaza se Imana ishimwe ni iyi hari abantu bashobora kugira igufa ryane bakagita Imana yawe ndashaka kutandukanyiza iyi Mana n'Imana n'izindi Mana iyi Mana twebwe twamenye ni Imana ikiza ni Imana ibahora ni Imana itabara ni Imana ikina finali ni Imana ifata umwanzuro abandi bafashe umwanzuro ni Imana igwana igaruka ni Imana ikenesha ni Imana ikura ku cyavu iyo Mana yatabaye misha ndabidane mu itanura ry'umuriro ikamanuka iyo niyo tugiye gukorera niba hari izindi Mana wajyaga wiringira nimba hari izindi Mana wajyaga wiringira zo mapfumu izo ntago zivuga izo ntago zikora va kuri izo Mana z'ibigirwamana ufata Imana yatabaye abantu bagabo batatu Imana ishimwe babafata umwanzuro Imana ishimwe haleluya bafata umwanzuro baravuga ngo Imana yacu dukorera ibasha kudukiza no mu itanura ry'umuriro haleluya itajya korira kogwa yeba abamana we wa mubyayi ukeneye ko Imana ikoresha itegeko ku rugo rwawe uri mu bitaro mazemo imyaka n'imyani ko ukeneye ko Imana ikoresha itegeko reka imanuka yiringire hanga amaso kuri Kristo kura amaso ku mafaranga wiringi uyu munsi wa none Imana twamenye ni Imana ikina finali kandi nyihereza icyubahiro Imana twamenye lestivo bini fograi ibasha kugukura mu maboko y'ababisha iyi Imana twamenye iyo bavuga ngo bari butaze cyamunara kuwa gatanu iyi Imana iseruka kuri finali na dosiye zahagurutse iyi Imana yatabaye yarabyemeye ko abagabo batatu bajya mu itanura ry'umuriro ngo kugira ngo uwo mwami washyizeho itegeko yumve ko ijya avuza bibaho yeba bawe hari Imana ivuguruza itegeko ry'abantu lelestifo bene fagrome ndafashizwe Imana hari Imana ibasha kuvuguruza itegeko ry'amana rya wawe hari Imana ibasha kuvuguruza itegeko ry'umuntu ukwerwa ngo sha nikaramu kakibeshe nzakageza umva hari ahantu tutarenga Imana igakoresha itegeko Imana ishimwe aba bagabo babafatiye imyanzuro Imana irabireba irabyihorera mu kanya gatoya kugira ngo Imana yakigaragaze finali yayo niko bare yabaretse bakagera mu itanura ry'umuriro kumbe mbere y'uko bamanukayo Yesu Kristo utajutangirwa kinyabiziga nakumirwa umwami w'amahoro sambitarumba gite kiganza maru yamanutse mbere yabo abanza mu itanura jika kumuriro niagira icyo habe na koti haleluya ndafashijwe habe na koti kigeze kanuka ku mushatsi wa kubera iki Yesu Kristo yari yagezemo mbere Yesu yari yahageze uneza amatwi nyumva babafashe umwanzuro ese ufata uwe mwanzuro uwe n'ikibazo n'uwe mwanzuro ujye ugira murokorewe mushomba n'uwe mwanzuro ujye ugira iyi namu banya zitangiye kwimyugira ni uwe mwanzuro ntugira bukunda mu rusengero ariko mperuka kubwira abantu babwira ngo iyi Imana yacu ije guhemba kandi ije no guhana kabiri mperuka kubwira bamwe ndababwira ati nimuhumure yemwe umwana wanzwe niwe ugira ute ni nawe ukura kubera iki ubu uyu munsi none hari abantu batoneshwa mu rusengero bitewe n'uko hari icyo bari cyo Imana yambwiye iheruka kumbwira iryo hari kurambwa ngo nimbabwire ngo irashe kandi twese turangana imbere yayo twese turabana ubu uri apotere uri umwana w'Imana ubu uri bishop uri umwana w'Imana ubu uri diakoni uri umwana w'Imana ubu uri umukristo uri umwana ubu ugeze mu myaka ijana uri umwana w'Imana iryo jambo rero yivuze ngo abana banjye ndabakunda njyewe ndafashwa cyane kubera iki ntabwo yigeze yaravuze ngo nkunda bankunda kandi abashakana umwete abo bazagira ute bazambona kubera iki uyu munsi wa none gitumye abantu bata barimo gutarara bakava mu byizerwa niko bumva yuko ari aho bageze uzahura nabo
bafite kuntu bitwara bari mu kigare kitazwi mu Kristo akababara mu Kristo akarinda aremba akarinda nogoka tugahurira n'abakurusengero bagiye gusoma misa y'uwapfuye nibwo usanga bamwe babazanya ngo ariko ngo uriya mu Kristo yagwaye ryari biteye agahinda biteye agahinda birababaza ariko uyu munsi none icyama ngo abashumba bongere begera intama icyama ngo intama zongere zegera abashumba bamenye amakuru ari mu gitambi bamenye amakuru ari mu ntama zabo kubera iki hari zabaye ibirura kubera iki nta nama zibona ntago zihugurika nta nubwo zihugurwa nta mwanya bafite kubera iki babanza kunyura kuri sekereteri bakabanza bakanyura no kuri kontabure ngo kugira ngo abayarandeve kujya abona umushumba wa mushumba waca bugufi ukongera ukagera intama kuwa muri muzawubazwa reka mbabwire n'imikwa bwa mbere barabwiye ngo nyoboye abantu nzabazwa iryo jambo sinzagibigirwa apotre wanjye bakambwira ngo uyoboye abantu uzabazwa iryo jambo amaze kurimbwira nararize ndira amarira nyumva amarara mabundi sinjya apfa kurira ariko amarara yarashotse nibazira ibintu ambwiye ko ntongera ibintu bikaze ndavuga ngo iyo nza kumenya ko ibintu ambwiye ngo nyoboye abantu nzabazwa simba naramwemera ko mba pastori kuko numvaga mbwiye ikintu gikomeye yambwiye ngo ngaba abantu urebe kuko arambwiye ngo ninitegereze kuko abantu bari buze hafi igihumbi hari ndi hari akurisi pafu arambwiye ngo dore aba bantu ureba uzababazwa abimbwiye gutyo ndababara none nawe arahindukiye ababwira ngo namwe mwantama uyu mushumba wanyu namwe muzagira ute muzamubazwa aya magambo yambwiye ko ari abiri nayatekerejeho na nijoro iryo joro ntabwo nigeze sinzira ahubwo nakomeje ntekereza kuri reka nibutse abagenzi banjye rero mwibuka ko tuyoboye abantu tuzabazwa iyo ufashe ugafata abakire kaba ari bushyira imbere abakene ukabajugunya inyuma ese muribuka ko abantu tuzababazwa ese imana ivuga ngo yemwe abarushye n'abaremerewe nimushakane umwete kandi murambona n'udafite ifeza n'izahabu nawe naze iryo jambo muribuka ko ryanditse mu gitabo cya bibiliya n'udafite ifeza haleluya reka nigarukire kuri abagabo ariko buri muntu wese ahita acunga umuhamagaro amenye se uhagazemo neza haleluya aba bagabo bafata umwanzuro reka nkubwire mukozi w'imana daniel uyu munsi wa none abantu bananiwe gufata umwanzuro mu muhamagaro wabo abantu bananiwe gufata umwanzuro mu nzu y'imana no mu rugo iwabo no mu kazi bakora turareba tuzareba haracyari hirya reka mbabwire nimukoreshe igihe kikiriho kuko ndabizi neza uyu murimo dukora hari abandi bamwe bawukora mani ishimwe uyu murimo w'ubutambyi hari abandi batubanjirije aba bagabo nabo bagiyemo bahuye n'iki kigeragezo banze kunamira iki igishushanyo banga kunamira imana z'ibigirwamana baravuga ngo imana yacu nayo itadukiza ibasha kuturokora haleluya nayo itadukiza haleluya ariko ntabwo twakunamira izi mana z'ibigirwama umwanzuro urafatwa barawufata umwanzuro ugira ute urafatwa fata umwanzuro ku murongo wa 18 havuze ngo iki handitse ngo ariko nawe itadukiza nyagasani ariko nawe itadukiza nyagasani umenye ko tutari bukorere imana zawe ariko umenye ko tuayiwewe umenye ko tudakorera imana zawe yababa we kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu oya nta nubwo twakiramo icyo gishushanyo cy'izahabu basaduraka bajugunywa mu itanura ntibashya nabo banza wumva aho hantu buretse gato shuti y'imana tubanza dusobanura abantu baduteze amatwi hari abantu bajya bumva ijambo ry'imana bataragurika hari abantu bajya bumva ijambo ry'imana bameze nk'abirimo gusoma watsapu wapi va mu bintu urimo ubanza utega amatwi iri jambo suramo uwo murongo wa 18 aranditse ngo ariko nawe itadukiza ariko nawe itadukiza nyagasani bamuhaye icyubahiro banza wumve bamuhaye icyubahiro ariko umva ijambo ariko nawe itadukiza nyagasani umva ariko duheze imana icyubahiro haleluya yo te pavo dry ayiwe lelita sivo meni ndafashijwe reka mbaze amanura uyu muntu ndeba ariwo muntu ndeba w'umugabo ubyaye gatatu
aranyumva cyane afite ubugwayi ahora yisabira gupfa n'urupfu yararubuze nagure bupfa kuko imana wiringiye ije kugukura icyo gisuzuguriro kubera iki umaze igihe kinini ugaragugwa n'umubiri ariko tumva rino jambo bohoka va kuri icyo gisasiro va muri ako kagare ntabwo bazongera kugusunika bakuvana mu cyumba cyawe ngo ujya muri saro oya imana ifashe umwanzuro kuko yabyemeye irakoresha itegeko ndafashijwe sura amacumi n'umunani haranditse ngo ariko nawe itadukiza nyagasani ariko nawe itadukiza nyagasani umenye ko tutari bukorere imana zawe umenye ko tutari bakorere imana zawe habe no kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu habe no kuramya icyo gishushanyo cy'izahabu basa duraka bashugunya mu mwitanura basa bahita umva bahita bafata umwanzuro babafatira umwanzuro bawufashe ariko imana itabirimo haleluya bagufatiye umwanzuro imana irabihorera bagukorera inama irabihorera bagukorera ibintu byose bashaka gukorera reka nkubwire wowe uneze amatwi hari imyanzuro abantu bagufatiye ariko imana ntabwo ibirimo yabo data we lele tisefo binifo bagufatiye umwanzuro ko utazabyara ariko ugiye kubyara bagufatiye umwanzuro ko utazabona akazi ugiye kubona akazi bagufatiye umwanzuro ko uzacuruza uhomba ugiye gucuruza wunguke bagufatiye umwanzuro ko utaziga ugiye kwiga n'abana basiga imyanzuro bagufatiye ntabwo imana ibirimo lele tisefo beniwa hari abari bazi kuzapfa utabyaye ariko ndaguhanuriye imyanzuro bafashe ntabwo imana yari ibirimo imana ishimwe ngo bafate umwanzuro ngo babajugunya hehe mu itanura ry'umuriro yewe yesu we reka bamwara rero ndafashijwe haleluya babajugunyemo ari abantu b'abantu babajugunyamo ari bangahe ari batatu haleluya haleluya ndafashijwe babajugunyamo ari batatu ariko reka nkubwire ntabwo bakiri batatu hari undi batarabona hari ibyo birengagije ko ari ijambo imana yakubwiye kuzajya icyica ntihagire icyo kigutwara imana yavuganye nawe kuzanyura mu muriro ntihagire icyuba imana yavuganye nawe wa murokore we imana yavuganye nawe mushumba yavuganye nawe uneza amatwi uri kure uranyumva uri isi yose mu mpande enye zose uranyumva ikintu imana yavuganye nawe izarinda ijambo yavuzeho reka nkubwire umwana w'umuntu yakubwira ikintu akakibagirwa ariko iyi imana ntijya yibagirwa icyo yavuze ku mukiranutsi umwana w'umuntu yakubashya inka ntayiguhe umwana w'umuntu yakubashya inzu ntayiguhe umwana w'umuntu yakubashya imodoka ntayiguhe umwana w'umuntu yakubashya mva lele tezo bire fodra wa mubyeyi we wa mugabo we ntabwo imana ikintu ivuze ikibagirwa wapi nushaka uzabe nta menyo ugifite mu kanwa imana izasoza icyo yavuganye na yafashijwe duhereze icyubahiro haleluya haleluya barangije bakivuga ngo umva nawe itadukiza ntabwo turi bwunamire igishushanyo cy'izahabu umva ni umwanzuro ariko hagize abantu bafata umwanzuro we ko imana igiye gusubiza ni ukuri muri uku kwezi kwa karindwi ko nzanye ubuhanuzi ngo imana igiye gukoresha itegeko ibyo banze kuguha ku neza ibyo banze kuguha ku neza imana igiye gukoresha itegeko ibategeke bazane ibyo waruhiye hari ibyo wasengeye hari ibyo bakora barabikwambura warariganyijwe urwo rwara rurariganyijwe abana bawe barabagutwaye yewe yewe urubatse nawe ubwawe ntuzi niba uri umudamu cyangwa niba uri umukobwa nawe ubwawe ntuzi icyo uri cyo ariko njye kukubwira ngo fata umwanzuro imana ije gukoresha itegeko nuko bimeze haleluya komeza ku murongo wa makumyabiri n'umunani haranditse ngo Nebukadinezari aravuga ati imana ya Saduraka na Meshake na Abedenego ishimwe imana yande ya Saduraka na Meshake na Abedenego ishimwe imaze kubarokora umuriro niyo yohereje marayika wayo buretse gatoya ibanje kugira uti bafashe umwanzuro reka mbasobanure iyi mana iyo ufashe umwanzuro ukavuga ngo mana nzapfa ndi muri wowe sinzigera nkubangikanya dore ikintu kibabaje abantu ni ko uyu munsi wa none barimo kuyitiranya ngo iravuze itavuze nicyo gitumye abantu uyu munsi ubuyobe bafite ntabwo barimo kumenya amajwi n'ijwi nicyo kibazo abantu bafite uyu munsi wa none imana yacu iravuga kandi ikanakora
Imana yabwiye Abraham iramubwira ngo imuka vahuri mu kwimuka va kwa Tera ariko akubitana na Loti. Reka mbasobanure, hari abantu bimuka bakagira utuntu bimukana. Utwo tuntu wimukanye uva aho ngaho uva mu byaha hari kandi wimukanye. Banza umenye ko Imana yakivuga. Hari abantu bavuga ngo barahamagawe, twamagawe turi benshi haturanwa bake. Hari n'abantu bavuga ati nawe n'abakozi b'Imana baracumuza ngo abakozi b'Imana b'iki gihe. Umva, wijya gutinda ku bakozi b'Imana b'iki gihe. Wamaze kumenya ko Imana ishobora byose. N'umwana wabyaye yaguhanurira bikeme. Uyu munsi wa none usanga ubwiye umuntu ati hari icyo Imana ikoze. Umwe agatangira ngo abimbwiye atananze. Icyiza uhanurirwa n'umukozi wawe n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe. Byaba byiza kurushaho. Kuko ijwi ry'Imana ritandukanye n'andi majwi. Haleluya. Nukorata. Makumyabiri n'icyenda. Haranditse ngo nicyo cyatumye nca iteka. Nicyo cyatumye Imana ica iteka. Kugira ngo umuntu wese wo mu moko yose y'indimi zitari zimwe. Kugira ngo umuntu wese wo mu moko yose no mu ndimi zitari zimwe uzavuga nabi Imana ya Saduraka na Meshaki na Abedenego. Imana ya Saduraka na Meshaki na Abedenego azatemagurwe kandi urugo rwe ruhindurwe nk'icyavu kuko ari nta yindi Imana ibasha gukiza gukiza bene aka kanya 30 uravuze ngo ibyo bishize umwami yogeza Saduraka na Meshaki na ibyo bimaze kurangira umwami yogeza Saduraka na Abedenego mwitanura gice cyumuri irabogeza ibogeza mu gihugu cy'Ibabuloni irangije irabogeza bavuye hehe mu muriro bari bavuye mu muriro. Reka mbasobanurire urugambo rimwe ugumaze mu myaka kwari kugira ngo Imana ikwereke abo mwari muri kumwe. Warababonye hari ibintu Imana ijya yemera ko tubikandagiramo kugira ngo ikwereke inshuti nyashuti. Marayika yataragukiza buri muntu wese aba yumva yagufataho ijambo, ariko wa mubyayi wa mugabo abagufashaho ijambo hari mu minsi yashije. Nje kukubwira ngo Imana ikoresheje itegeko izuba riva, ikoresheje itegeko va muri abo bapfumu, ikoresheje itegeko ibyo bakuroze ugiye kubikira, ikoresheje itegeko ubushomeri umanza mu minsi burarangiye jya mu kazi, ikoresheje itegeko ubwo bugwayi bwe mu kiziba cy'inda, ubwo bugwayi bw'amaguru, ubwo bugwayi bwo mu mavi, ubwo bugwayi bw'umutwe, ubwo bugwayi bw'umugongo, amaboko yawe. Imana ikoresheje itegeko, Imana ikoresheje itegeko cyo kugukora amaboko y'ibigirwamana. Warababajwe. Ndabyibuka Imana imbwira nandi ara hepfo ngiye gutangira nani atangira umusozi nabanje kutangira hariya nongera ndasa njya kutangira hariya numvaga arimyo birimo kumfasha kandi ashaka gutanze ngo kajya hirya. Ndibuka ara hepfo ahantu hari uduturusu micaye Imana iransanga irambwira. Ndibuka hari muri za 2025 irambwira ngo mwana wanjye nzakugendesha amahanga. Nkibaza ngo aya mahanga uzagendesha n'ibigeragezo nzanyuramo, ariko ndayishimira yakabyara mu bihugu bya Afurika maze kugenda ntacyo bintwaye. Haleluya. Kuko ndabyibuka cyari igihugu kimwe nzi. Yesu nashimwe cyane, ariko aho yangejeje Yesu nashimwe. N'Imana ivuga bikaba mu bihugu 12 maze kugenda yabimbwiriye Priya. Niyo mpamvu uyu musozi sinjya mwibagirwa, iyo nkujeho nibuka amateka. Haleluya. Imbwira ngo mwana wanjye nguha inkono rushumba yagiye ibimbwira ndi kuri ubutaka, ubutaka bureshejwe, ubutaka harimo imbaraga z'Imana, uhuramo n'ingeri nyinshi zitandukanye. Ariko reka nkubwire, iyo ugendeye mu kigare uraseba. Ayo ni amateka nzi kuri uyu musozi. Iyo ugendeye muri icyo kigare cy'abantu utazi aho baturutse, wowe genda wenyine uri kumwe n'Imana. Icyakuvanye mu rugo bari cyusengera, nuhura n'umuntu muziranye musengerane, agusengere nawe musengere. Ariko iyo ugiye mu kigare utazi, uhura n'ingaruka zikomeye. Ibintu ndabizi. Yesu nashimwe cyane. Imana yacu iravuga kandi kanakora. Iyi Imana yakubwirira mu nzozi, iyi Imana yakubwira uwe n'umuntu mu nzira, iyi Imana ushobora kuyisenga ninavuge, ariko ibyo wayibwiye ikabyumva ikanabikora. Ni Imana ivuga. Imana ishimwe. Icyo gihe Imana irangije irambwira ngo mwana wanjye nzabana nawe. Ndabyibuka ibimbwira nari ifite inzara ikomeye,
numvaga nsonje nkajya nsaba Imana nkavuga ngo Mana ndibuka najyaga manuka epfiriya nkanyura hariya mu gashinya ariko nagera higira nkananirwa kugera nk'icara mu gashema ngo Mana ariko wa Mana utanga ibiryo koko umuntu akarya inzara igashira cyangwa wenda nta n'ibyo ufite nzajya menya ko nta n'ibihari cyari igihe kimwe ndapfiriya nanjye hari amazi arari arari akazenga kari gahari nigeze kujya muri Mana wambwije ukuri ko nta n'ibyo ufite ko nzapfa nishwa n'inzara nkamenya se nkasenga nzi ko ntabyo ufite igiye kubisubiza arambwira ngo ndi Imana izi byose niryo jambo yambwiye gusa bariko nahira habe niki habe yambwiye ngo basizanangabura arambwira ngo ndi Imana izi numuntu w'umukecuru nawe narambwiye ati Imana imbwiye ngo ni Imana izi byose nibaza ko nyibwiye ngo Mana basi wampaye n'ibyo kurya kuko nari maze iminsi ifite inzara ndibuka hari najyaga nyariya hepfo kugira ngo ndebe ko nabona umuntu atari igitamisi nawe narutanihisha iyo nyumba atari ikiriho noneho ndeba ko umuntu urimo gukura yampa n'umwe ariko uwo munsi habe n'agatimbo yampaye iyi Imana yafunze irabifunga iyo wakubiswa n'Imana ni nayo ikomora so ntiyakomora nyoko ntiyakomora umugore ashatse ntiyakomora umugabo ashatse ntiyakomora reka mbabwire hari abantu bari kunywa n'iyi Imana nimuhumure iyadukubise ni nayo izatwomora haleluya Imana ishimwe noneho nabwa tesemana basi wambwiye nimba buri muntu wese abasha kugusenga afite inzara irambwira ngo buri muntu wese afite uko namuhamagaye kandi buri muntu wese afite icyo mushakamo iyi Imana iguza gukuramo umuntu w'umumaro nacyo nari kicyo gihe rero hari abantu bajya bibakirwa hano Imana agize ute yabakuye njye ndahibuka niba utahibuka njye ndahibuka hari abantu bajya ngo ubuhamya bwo hashize ngo si ngombwa kubuvuga niba utibuka hano Imana agukuye naho ujya ntahuze kubera iki iyo turimo kwisaba ngo Mana turibuka wadukuye turuka ibyo wadukijije abagabo ntabwo bibigeze bibagirwa ko Imana bakuye mu itanura ajya kumurira uyu muntu wa kane kugira ngo amanuke ajya muri itanura kwari ukugira ngo ikoze isoni abitwa ko bakomeye umwami yari akoresheje itegeko Imana yaca itegeko yikoresheje itegeko ry'umwami rita agaciro iryo Imana yacu rihabwa agaciro Imana ishimwe ndi ku ijambo rivuga ngo uyu munsi wa none suko yagucecekanye suko yakwihoreye suko yanatinze hari ibyo Imana irimo kugenda ikora hari ibyo Imana irimo kugenda yagezayo ubundi Imana ntago ikora mu kavuyo ikina finale iyo bidakina finale uriya muriro bari benyegeje ntabwo yari kwemera ko bamanukamo ariko kugira ngo ibereke imbaraga zayo irabareka bakabipanga ibare bakabishyira no mu bikorwa ariko hari aho ijyaga ngo nimuceceke ntagama tunyumve ndayishimira yakabyara wowe uri hehe uranyugwa ibyo yagukoreye uranyugwa ujye ubisangiza abandi aho yagukura hibuka uyu munsi wa none arabana Imana yibutse uyo baba batarimo kwibuka abateri Dubai hari abantu Imana yatabaye ngasanga Imana yishyura abana ba Menerval nta nubwo umuturanyi mba kumaza ngo asa umwana arimo ariga gute uyu munsi wa none Imana yakwishyura mituweli ntabwo urimo kubaza mugenzi nimba nawe arimo kwivuza icyama buri muntu wese akamenya hano Imana yamukuye ntabwo wakwibagirwa buriya umuntu avuze ngo arashonje mbyumva cyane inzara iraryana inzara irakugira umusore mu maso ugasa n'umwe ukagira ngo nifu wisize ikikubwira inza umuntu washonje njye ndabyibuka mu maso haba habunga amarira byambayeho nkajya nibaza nanagenda nkumva ndibo wajya ndimo ndasubira inyuma wajya ngo ahantu ndimo kujya simpaza inzara yari umwana w'umukobwa amabere asubirayo ariko turashima Imana ibasha kuvana muri iyo nzara igakora igitangaza imbwira rako izangabura ni hano imbwira ko izanyambika yabimbwire hano imbwira ko izamuza n'abakomeye yabimbwire hano imbwira ko nzayobora umukumbi yabimbwire hano ntabwo nakwibagirwa ahantu Imana yankuye kubera iki kandi iyo ivuze biraba ndimo nashaka kugira ngo mbwire abantu bashidikanya uzasanga abantu barimo kwihana ngo Imana ibabare ngo kwibaza ku bakozi b'Imana ngo no kwibaza ku masezerano Imana ibivuga nta filiti wayitekeye Imana ibivuga ntabwo yigeze iza ngo isohokane mu gaciro kayo
ibivuga bishatse ikanabikora ibishatse. Icyo usabwa gusa, saba imbaraga z'ejo hazaza, ukomerere muri izo mbaraga, kuzaho biraje ntabwo bitinze. Imana ishimwe. Ndabyibuka turi hano hari igihe kimwe twa tumaze iminsi ibiri turimo gusenga nubwo ngo Imana niduhe icyerekezo. Twa tumaze iminsi dukora ikintu cyitwa ubuyedi. Ubuyedi hari epfo hantu hari amatanura y'intuza y'amatafari y'impunyu. Noneho turimo kubikora icyo gihe batinda kuduhemba, ariko turaza mwanga Imana basi waduhaye gusoza aya masengesho iminsi ibiri ho kugira ngo Imana yacu iduhe amafiti n'ibi bugari mwumva irangije ibyikoresha umuntu atuzanira kamara twahirire hepfo ahanga ikoresheje umuntu. Iyi Imana ibona kukena gusoza amasengesho ntigiburu kubigenza nubwo itaguha ibyo uzajya iminsi ibiri, ariko ijya yiranje nimba Imana twarayibonye icyo gihe tuyashoje buri muntu wese ari gutahana aba muri jya twabagamo nta kintu umuntu yari kubona. Ariko iyi Imana hari kidakora irangije ifata umwanzuro wangu kandi ubu buzima murimo buri muntu wese azabuvamo. Uyu musozi iyo wujeho ufite kwizera Imana iragusubiza. Ufite kwizera urimo urahamiriza, urimo wafashe umwanzuro kutazasubira inyuma, wafashe umwanzuro ku buzima bwawe. Wa mubyeyi ujye ushidikanya ku masezerano ngo bwibivuze ngo ikabikoresheje umuntu nta ngutanze bizasohora. Nukuzi umukozi utunze mu rugo yaguhanurira, umwana mubana mu rugo yaguhanurira, uwo murarana mu buriri yaguhanurira. Ibi bintu rero nagira ngo mbwire abantu ngo umuntu yamuhanuriye ngo atamuze nicyo gituma abantu usanga gusorezwa amasezerano yabo prima kutinda. Mbere Imana itubwira ngo bana banjye izabikora, hari imyaka yo gutegereza twabaga dufite. Kubera iki? Icyo gihe abantu bafite ibyo bishingikiriza, hari imirima abantu babaga bahinga, hari ibijumba byaraga mbere, uyu munsi none imirima yaraga ibijumba ntago bitera. Turashaka Imana ikora. Ni Imana ya none, ni Imana igutabare bataragutarama benda nibagutarama, ariko nibagufata ijambo ngo bakuyabuze uburenganzira bwawe. Kubera iki? Uri umwana w'isezerano, ufite amasezerano yavuganye na kizagukiza urubwa iracyahari. Haleluya, Imana ishimwe. Ndashaka kuza gusengana n'abantu bajya bashidikanya ku masezerano Imana yababwiye. Ni Imana itabeshya. Njye ndi kuri uyu musozi ndabihamiriza uko yatabaye bano bagabo batatu ikorezamo wa kane ari umwana w'Imana ari Yesu Kristo. Uko ni ko Imana yatabaye ubuzima bwanjye. Hari igihe kimwe nagira ngo Mana ese ubundi bene mama ko bapfuye hakaba nta n'umwe ugeze ugira imyaka 25 barapfuye bakenyutse, ese ubundi njye ndinde? Ntabwo nari nzi ko nageza mu myaka 40. Ndashima iyera ishobora byose. Imbwira ko Imana kubaho yabimbwiye ndi kuri uyu musozi. Reka mbabwire, iyi Imana iravuga. Niyo mpamvu iyo nibutse kuri uyu musozi niyo yabari na mu gitondo ngomba kuzinduka nkazenguka nyishimira ko hari ibyo yavugiye kuri ubutaka. Ndayishima yakabyara. Haleluya. Bafata umwanzu nayitadukiza. Umva ijambo rikomeye kandi rinejeje, nayitadukiza. Ntabwo twabasha kunamira ibyo bigirwa mana by'izahabu. Haleluya. Bafashe umwanzuro. Ndashaka mbwira umuntu wese uneza amatwi, fata umwanzuro, hagarara ku gakiza wahawe mu myaka 25 maze muri aka gakiza. Njya mbwira Imana ati Mana nubona naniwe ujye umpa imbaraga kugira ngo ndenze umunsi mubi. Si uko tudahura n'ibitugerageza, kandi ibyo bitugerageza nibyo bidutera gusenga no kwambara imbaraga. Buri umukristo utawe n'ibimugerageza ntago asenga, narirara akadamara. Ariko nasanze kugeragezwa kumukiranutsi ariko kumuhesha kwigira mu umwe bw'Imana. Fata umwanzuro wa mubyeyi, fata umwanzuro wajya kugira urukundo ugasura bagenzi bawe, wajya kugira urukundo ukafata umwanya. Hari abantu bajyaga bagira urukundo bakamenya gusura abarwayi barwaye mu bitaro mu buryo butandukanye, ubu hari inshingano abantu bahagaritse. Ngira ngo mbabwira ngo mu bintu bitari Imana gukora hari ibintu Imana ikwibukiraho, Imana igahaguruka igakora. Uyu munsi none hari abantu bajyaga bafata umwanya bakamenya umukristo waguye bakamenya kumusura, ntabwo urwo rukundo abantu rwabavuyemo.
ariko nagira mbashishikarize subira mu muhamagaro wa mbere, ongera ugira urukundo, ongera ugira ubumwe. Uyu munsi wa none utinya amagambo uzavugwa, ariko Yesu Kristo azajya guhisha agutabara kandi akurengere. Ibyo bashaka gufatira nk'umwanzuro ntabwo Uwiteka azajya abyemera, azajya kurinda igikuba kigiye kukubaho. Ariko nawe gira uruhare, fata umwanzuro umuhamagaro wawe. Tugeze mu bapagano usa nabo, tugeze mu bantu badakizwa usa nabo, tugeze mu ba muri make ntabwo ujya wigira icyizere ngo ufate umwanzuro mu Kristo. Fata umwanzuro umenye ko ari Imana kuvuzeho. Iyo bavuganye n'Uwiteka mbasobanurire uyu munsi wa none ikikubwira ko wavuganye nayo, ikindi kikubwira ko amasezerano yawe ari yo. Ikimenyetso kiranga amasezerano ni urugamba uhura narwo. Iyo Imana yavuganye nawe amasezerano nyayo, ikikubwira ko ari yo ni urugamba uhura narwo, ku buryo n'uburozi buza, ku buryo n'amagambo aza, ku buryo n'urusaku ruza, ibitero bikaza, nta wundi ubizana n'umwanzi ari we Shitani. Ariko iyo ufite ijambo ryahanuwe, ibyo byose biraba, bikanyura hirya yawe, bikanyura inyuma yawe, bikagusiga uhagaze amahoro kugira ngo Imana isohoze amasezerano. Haleluya. Umuntu ufite amasezerano n'inkuba irakubita agahushwa. Umuntu ufite amasezerano impanuka ziraba, bamwe bagapfa ariko akarokoka. Isezerano ry'Imana ni wowe ku giti cyawe. Umwana wawe wabyaye afite isezerano rye, umugore wawe afite isezerano rye, umugabo afite isezerano. Buri muntu wese afite icyo Imana yamuvuzeho. Ariko ikibazo ni kimwe, ntabwo ujya wemera ko Imana avuganye nawe, uhora wisuzugura. Kuki wisuzugura? Abagabo bafashe umwanzuro ari batatu, Yesu abasanga muri umwe abakiza, ngo igihe kimwe barahuruza, ngo baraza, ngo barareba, ngo yewe yewe yewe, babwira umwami wabo twajugunyemo abantu batatu, none ndabonamo umuntu wa kane. Reka nkubwire, umuntu wa kane aje ku buzima bwawe, umuntu wa kane aje ku buzima bwawe, aje ku kazi kawe, aje mu mibereho yawe, aje aho utuye, aje ku burwayi bwawe, aje ku gahinda kawe, uko upanga uko nibusohore, aje kubusoza. Umuntu wa kane aje gukura mu maka, umuntu wa kane aje gutiza abana bawe barabagaragurika, umuntu wa kane aje gukura mu nyatsi, umuntu wa kane aje gukura mu nzu y'imbohe, umuntu wa kane aje kurangiza urwo rubanza, umuntu wa kane aje gukiza mu nda, umuntu wa kane aje kubivura byose. Imana ishimwe. Haleluya. Umuntu wa kane ndashaka gusengera muri iri jambo. Haleluya. Kandi uyu muntu wa kane uko amanutse ahita akoresha itegeko. Wanyumvise, uranyumva uri umushomeri, uranyumva ubabaye, uranyumva Imana yandindiye kuri uyu musozi. Ndabyibuka sirimwe si kabiri najyaga amaza mu rukerera mu masaha 10:00 nkazamuka nagera hano hirya nkasanga ingwe nayo irahari, ariko Imana ikambwira ngo nimuhumure, ndabarinze. Uyu musozi wahamagaye ingwe kandi ntiyigeraga irenga ngo ize hano haruguru hano mo hano abantu mbone bahurira wapi. Yigumiraga muri kiriya gihande ikigumira aho ngaho, ariko nta muntu nzigeze ijya. Kubera iki? Ikimara avuga ngo bana banjye nzabarinda. Hari igihe kimwe Imana ijya kuvuga ngo no mu bicuku bya nijoro muhunikiriye mbabera Imana. Uko niko kuri, Imana itakurinze wa mudamu wa mubyeyi na Marie Jose yakujya mu zuru, ariko kuko Imana yacu igiturinda hari ibyo iturinda tukabibona. Haleluya. Hari igihe kimwe byandengaga kabibwira ngo Mana ndahagurutse, ariko nyihaguruka nawe ungende imbere, ahubwo nagendaga uriya mucyamu njyenyine kandi ubundi bajya kuvuga ngo nta muntu ujya upfa kwata nijoro. Ariko njye rimwe najyaga amata bitewe n'icyo nshaka, numva guwo ndi kumwe nawe. Ni uwa kane yari yafashe umwanzuro. Reka Yesu Kristo afate umwanzuro. Wa mubyeyi reka kwicira inzira, uranyumva wabonaga bitinze, fashe umwanzuro wo kujya mapumu, wafashe umwanzuro wo kwiyahura, wafashe umwanzuro ye baba we reka kwiyahura, wafashe umwanzuro ngo umuryango nashatsemo ngo urananiye. Reka nkusobanure, no
uwo washakanye nawe bari ureba ntago washatse muri umujyango ngo ushake bose oya kuba bakwibazaho kuba bagusakuriza kuba bakuvuga nacyo wakora na kimwe nta nico wakwiyungura ariko umuntu wa kane yamanutse afata umwanzuro icyakabiri nuzashaka ko abantu baceceka nakina Imana irakora reka Yesu akore igitangaza baceceke yagikoze kandi gifatika urashaka ngo baceceke kandi umaze igihe muri uwo muryango nta mwana urabyara but aho batavuga urabatinda ngo bigende gute muri uwo muryango nta n'akazi ufite habe n'ubunyobwa ucuruza aho bavuga ngo uri umushomeri none se urarakanuriwe nagira ngo usobanure reka gutinda kuri abantu ahubwo uhamagare Yesu afate umwanzuro aguhe ikibemeza ko yavuganye nawe hanyuma umukozi w'Imana uko biri kose wakomeje kugaruka ku ijambo rivuga ngo umwanzuro Imana ifata umwanzuro ikoresha itegeko ku buzima bwawe n'ibihe ibintu waba warabonye Imana yafatiye umwanzuro uyu munsi ukaba uri gushima uvuga ngo nabonye Imana ifata umwanzuro cyangwa se yakoresheje itegeko ikintu cya mbere Imana yakoresheje itegeko nkabibona ni uburyo umuryango wo kwa papa uyu munsi wa none basigaye bampamagara kandi mbere bataramamagaraga Imana aho yakoresheje itegeko ndabibona bivuze ngo bari baragutaye bari barantaye kubera iki icyo gihe nigeze kwabwira ngo nshonje ntacyo ndicyo ntawamenyaga ariko ubu ngubu musigaye numva nanjye agasura kanjye gahari nuko Imana yatangiye kugira icyo ndicyo uyu munsi wa none basigaye bampamagara bakambaza ngo ese ngo warebye ngo kubigenza bakampamagara nkibaza se koko ko nzi neza ko ndibuka uwitwa data wacu nugeze kumbwira arambwira ati wowe tinuzikamira nayimbwa nibaza ijambo ambwiye kuko nanyura umwana ariko ndashima Imana ejo bundi umudamu niwe wambwiye ngo ngwese warebye harije wikwita kubyo abantu bavuga nge ntabwo ndimo kwita cyane kubyo bambwiraga icyo gihe ahubwo ndareba icyo gihe aya magambo yambwiye ngo sinzikamira nayimbwa ariko uyu munsi wa none nkaba nayinka mbasha kuyigura cyangwa se umuntu akayakamisha runaka ni igitangaza cy'Imana ni itegeko Imana yakoresheje kugira ngo abantu bagire ute bangarukire ikindi ku buzima bwanjye Imana akoresheje itegeko ndi umuntu wajya kugira umubabaro sinishime singira ibyishimo singira abo nganira nabo nkumva ndi jyenyine nkumva ndi nyakamwe nkavuga ati ndipfubye ndabyimenyera nkumva ntago ngira uwo nde ariko iyo ndi kumwe n'abana nashingiye cyangwa abuzukuru amaze kuvuka banyita muzehe nakwibaza ate semana ni njyewe cyagibaga ngo ntago nza nzikamira nayimbwa ese nitwa muzehe gute nkumva shimye Imana iyo mvuga ngo mfite n'abuzukuru mu buryo bw'umwuka kandi Imana yampaye kandi noneho nge ntacyo nari kicyo gihe ndashima hari ahantu rero Imana akoresheje itegeko ndabibona nanjye nitwa muzehe hanyuma wenda umuntu ashobora kwibaza hari ijambo mukunda gukoresha cyane abakozi b'Imana n'abashumba mukoresheje ijambo rivuga ngo igitangaza ngo Imana ibakorere igitangaza Imana ibaremeye igitangaza Imana irakoresha itegeko mu buni igitangaza ubundi ijambo igitangaza wagisobanurira abantu gute ijambo bita igitangaza ni ikintu Imana ikoze abana b'abantu barashyize akadomo ko kitazakunda noneho bagatungurwa no kubona cya kintu cyaburiye urukingo reka mvuga nk'urugero hari igihe ujya kwa muganga bakandika negatifu kandi uraruribwa hajya kimwe ugerageza gukoresha amaboko yawe n'imbaraga zawe n'amafaranga yawe igisubizo wo kugira ngo utere imbere ahubwo ugasubira inyuma iyo Imana yari ikoze ikintu ugatera imbere cyangwa se bwa bugwaye bwananiye abaganga icyo ni igitangaza utanga ubuhamya ukabwira ati nabonye Imana ikora igitangaza inkorera igitangaza ugashinga intacyo bita mu kirundi cyangwa se ukavuga ngo nge nabonye Imana inkorera iby'amaboko y'abana b'abantu batabashije kugira ute gukora igitangaza rero tuvuga ni ikintu Imana ikora na ubwawe nta gisubizo cy'icyo kintu ufite nta n'uruhare bene wanyu cyangwa amafaranga yawe abigizemo icyo ni igitangaza kivugira Imana igakoresha umuntu uriyo Imana igakoresha umuntu utazi Imana igakoresha inshuti Imana igakoresha umuntu bitewe akakubwira ngo cya kibazo wari ufite reka ngufasheho kuri cya kibazo kugira ngo gikemuke icyo rero nicyo tubwira abantu ngo hari Imana ikora igitangaza kikagaragara icyo ni igitangaza kivugira kubera igitangaza tuvuga ntagara amagambo hari abantu bavuga ibitangaza by'amagambo oya
igitangaza tuvuga ni igitangaza kigaragara wowe ugatangara kuko ni igitangara itwe igitangaza igitangaza tuvuga ni kintu imana ikora abana abantu bakuvanya amaboko na ubwawe wabuze icyerekezo icyo kintu ubonye ugiye gusaba ukabona nimba ari busaba saa munani ukajya kubona saa saba na mirongo itanu ukabona cya kintu uri busaba saa munani ukabona imana iragikoze icyo ni igitangaza kigaragara hari aho batubwiye ukuntu bajya guza kuri uyu musozi gusenga ugahura n'ingwe ngira ngo kuba yarakurokoraga iyo ngwe ntikurye nacyo tukita igitangaza nacyo ni igitangaza kuko ikintu cya mbere cyabaga muri iri shyamba icyo gisimba cyabaga muri iri shyamba si rimwe si kabiri by'ubwanjye ishobora nakiboneye ubwanjye n'ishobora zirenze cumi n'izindi kandi n'abagenzi banjye twajyaga dusengana bajyaga bambwira ngo ariko ngo ugiye hariya ngo haba ngo bajye bwa ngo haba umugabo bagatinya kubivuga nabwo ati ngewe oya ariko nta muntu kirarya rero uvuga ngo nabwo ni igitangaza kuba urimo gusenga uvuye ahantu urimo usengera icyo gisima kirinjiye uvuye ahantu wari urimo cyangwa usenge ahantu cyari byonyine nabyo ni igitangaza ku imana bwarandokoye ntitujya cyangwa inde muri ishyamba kandi aribyo nabaganje kwisabira nabyo ni igitangaza cy'imana ariko ni gute wabona ingwe ahantu ukagumya ukahasengera ngira ngo nakizwa n'amaguru iyo uje mu butayu ijambo butayu iyo uje mu butayu nta muntu runaka wakuraritse nta n'umuntu uba wagusinyiye ko mujyanye nta n'umuntu uba ushinzwe kugucungira umutekano n'umwe mu bo mwajyanye iyo usubiyeyo ushima imana kubera iki ugiye gusengera mu ishyamba ugiye gusengera ahantu hari amabuye ugiye gusengera mu mazi teganya ko ikintu cyose kiri bubeho cyangwa uri buhure nacyo nk'ikintu cya mbere buriya kuntu abarokore kwizera kwabo hari na bamwe bajya badufata ngo turi abasazi oya ibisazi bibiterwa kubera iki muri ayo mashyamba muri ibyo bihuru bishatse kuvuga iki kuba wowe uje kandi ushaka kugira ngo imana ikore icyo gitangaza cyangwa se kuba imana hari icyo yavuganye nawe biterwa n'uko bwawe uje kugira ngo imana igukureho igisuzuguro ikaba igitangaza kivuga ugira ute ukibone hanyuma hari ijambo mujya mukunda gukoresha musengera abantu cyangwa se ku rusengero aho mukorera umurimo w'imana ugasanga umwigisha cyangwa se umuvugabutumwa cyangwa umupasitori aravuze ngo karande ngo gutandukana na karande gutandukana na karande ese umuntu ashobora kudahita yumva karande icyo ari cyo ese gutandukana na karande bishatse kuvuga iki karande hari ibintu twebwe hanze aha cyangwa se ku isi ntawe utarabyawe ikintu twita karande ni ibintu abantu bazabasobanurire kandi mujye munabisobanuza neza ni ukuvuka mu muryango uwo muryango ukaba ari amateka maremare wanditse ayahe rero ugasanga urebye kwa so wanyu mu muri uwo muryango ugasanga ari abakobwa baho ari abahungu baho gushaka kwabo ni hatari ntugize gutya ngo arashatse rukamara kabiri yewe rukamara umwaka cyangwa se ugasanga bamwe benshi babyariye mu ngo iwabo icyo twita karande rero hari n'icyo bita kuba baraterekereye abandi bakabandwa abandi bagaterekera abandi bakabaca inda zabo abandi ugasanga hari n'abantu babaho muri bo hari nk'indwara z'ibicuba biyesa hasi abandi ugasanga amenyo yabo ugasanga umuntu w'umugabo ariko amenyo yarashize bivuze ngo nibwo usanga umuntu rero wavuga ati n'ubundi nabo kwa runaka bavuka kwa runaka bavuka muri uwo muryango kwa runaka niko babaye impamvu usanga ubukwe bwe bupfa ugasanga atese ubundi kwa runaka hari n'umwe washatse kwa runaka ntibabyara iwabo kwa runaka nta umuze wapfuye afite imyaka mirongo itanu atarashatse kwa runaka ntubizi ko ari n'uwiyahuye kwa runaka ntumuzi ko se wabo yiyahuye ni karande zo kugira ute kwiyahura uwo mwuka tuzi ko yuko ubaho ariko iyo umaze kumenya icyo uri cyo wanamaze kwisobanukirwa ukakira umwami Yesu nk'umukiza wawe ukica bugufi ukihana imirimo ya kamere byanze bikunze amaraso ya Yesu Kristo ntakijya kiyananira karande
iyo yugira umugisha hari ibyo uzi mu muryango uzi bagukoreye warabanga waraterekereye iyo wagereye umutambyi ubera ubushobozi ukabasha kumena ayo mabanga n'izindi mbaraga kugira ngo utinyuke ubwire umushumba runaka uvuga ati wenda mama wawe yararogaga cyangwa yaraterekeraga cyangwa kujyanye n'inkoko zibara rimwe bagiye mu mapfumu n'izindi mbaraga icyo gihe urabanza ukabisabira imbaraga kugira ngo ujye gushinza mama wawe ngo yagucishije indasago n'ibintu nawe bishatse kuvuga hari ibyo badutongeraga nibwo uzasanga ngo abana bakora runaka ngo nibaramuka banize nta kazi bazabona nibaramuka banakabonye ntibazatera imbere nibaramuka banashatse ntibazabyara ugasanga uruhererekanye rwo kutabyara uruhererekanye rwo kutabona akazi uruhererekanye rwo kutishima uruhererekanye gupfa batenyutse reka nivuga ku giti cyanjye kubyanjye karande wenda gatoya ngenda byibuka neza Yesu ashimwe cyane wenda mbasobanureho gato njyewe ibyonzi ku giti cyanjye ndibuka data umbyara ava inda imwe n'abana icyenda yavuyemo abyara ari wenyine gusa si kandi ntiyari imfashe iyo ntaza kwisobanukirwa ngo umenye amaraso ya Yesu njye ubwo nari gukuraho umwana se njye nivuze ku giti cyanjye ari bakuru be abahungu bari barindwi abakobwa ari babiri njye ndabihamya n'ubu abageze muri batanu baracyariho nta mwuzukuru njya numva kereka wenda hari wavutse uyu munsi ibyo nibyo ntamenya ariko nta n'umwe nzi bafite ubutunzi muri Bujumbura hari barakiza ariko habe n'uwabonye n'ivamo ariko njyewe njyana bw'Imana ati Mana kuko ndabyibuka na bene mama bajya gupfa twavutse turi abana batandatu bane barabica dusigaye turi babiri imbere yanjye hari intumbenye njya mbivuga n'umushize nabivuze mu kiganiro cyatambutse kubera iki hari ijambo ngo cya runaka cyo cyagize ute cyarabyaye ariko birabyana bazanye kutureraga mu maso nta na kimwe kizarokoka ubwo urumva gupfa kwa rifura wa kabiri wa gatatu njye n'imbyaro ya gatanu rero nabonye Imana ivana muri karande yuko bene mama bapfuye bakiri batoya ariko njyewe Kristo arantambukije imyaka 25 nayirenze kandi mwumva indi imwe nabo ntawigeze agera 25 uwanyuma na nyuma wapfuye afite imyaka 23 apfa asize umwana w'ukwezi ndamurera uyu munsi wa none umwana arimo ariga mu wa kane sigonderi si igitangaza cy'Imana njye ndavuga ibyanjye none se ko datutubya kuko imiryango byari bigenze gutya iyo naza kwizera Kristo ngo nizere amaraso ya Yesu nigera abakozi b'Imana ndibuka ningeze gusanga umupastori umwe ndamubwira ati njyewe ndiyizi nje kukubwiza ukuri kugeza ute kweruye ndamusanga hari Kigali mu Karongo ari mu myembe ahantu warahoze ikigo cy'ubuhinzi n'ubworozi hariya ndamubwira ati wamfashije njyewe nje mbabaye nari mvuye hano ariko buracya ndamanuka najyana ndamubwira ati mbabarira mbabarira unkora deliverance kubera iki nari maze gusonerwa deliverance cyari cyo ndagenda suka byose ndaruka mubwiza ukuri kugeza ute kweruye mubwira amateka yaranze kwa papa ariko ayo kwa mama sinari nyaza ariko navuze ayo kwa papa kuko ibyabaye ari byo narinzi nyuma y'icyenda kane nyuma y'icyenda kane tugezeyo nibwo bambwiraga ati urani runaka avi ndimwe na papa wawe nta mwana agira urani runaka avi ndimwe na papa wawe nta mwana agira urani ndabamenya bose no mu ngo zabo narahagenze nanahari naranaharya ariko nta mwana bagira ute bagiraga abantu bitiza babana baturanye bakaba aribo babita ngo n'abana babo ariko nta n'umwe ubwo urumva rero by'amateka nini aho ndahumvise ariko ndagira ngo use nk'aho dusobanurira mbere yuko dusatira umusozo okay nimba umuntu amaze kwisobanukirwa akamenya ko afite karande cyangwa se uwo muvumo karande umugendaho ukora iki kugira ngo atandukane nawe ntiyegera umushumba we ntiyegera umushumba hari ibintu abantu usanga babwira ngo afite ibyo babaka ngo ugira ngo no wowe gera umushumba niba ari ngombwa kubikora ubikora ari kubikora umushumba wawe egera umushumba niba umwiki niba umushumba wawe umubona ku itorero iwanyu egera ubanze umenye ngo uyu mushumba arantega amatwi ntabwo ari bugwa ya minota yo kuvuga ushahagurika kuko bisaba nabyo iyo ubikoresheje nabi bitera umwaku genda usuke vuga ati ngenda byibuka mama yarambya yaranyahukana no ufite ayahe mahirwe yo kuba kugorwa rwa ruzakomera data yaratubyaye yaraduta ni ayahe mahirwe uwo mwuka byanze bikunze iyo utamenya amaraso ya Yesu utamenya Kristo utamenya uwakubambiwe ngo wiyambure imirimo ya kamere uwo mwuka uragukurikira
Aha, hanyuma inzira nziza no kubarangira kwakira Kristo Yesu. Inzira nziza ya mbere, akira Kristo, wakira Yesu nk'umukiza wawe. Icya kabiri, mbanje gusobanuraho gatoya, uzasanga umwe runaka umwana wo kwa so wanyu ava mu rugo rumwe ejo akabagiye mu rundi, ejo akabagiye mu rundi. Ni ubuhe buhanga wowe ubwawe cyangwa se papa na mama wawe, nta nubwo bigeze abana bye ubona ko bigeze, ni ubuhe butware wowe wumva ku giti cyawe uzigera ubarusha atari amaraso ya Yesu? Aho ndabisobanura, haleluya, ntega amatwi munyumve. Ni ubundi butware ugiye gukoresha kugira ngo izikarande zicike, cyangwa se ibi bintu byabaye kuri mwene nyoko mukuru wawe cyangwa muri umuna wawe? Ni izihe mbaraga wowe ubwawe ufite? Kuko imbaraga dufite ntago zihagije, duhora dusaba imbaraga za buri kanya, duhora dusaba imbaraga za buri tujuru. Umukristo nyamugisa urasaba imbaraga. Iyo ubonye urugo rwa rukera amahoro mukibona n'akana ko mugisha, ni ubundi butware, ni izindi mbaraga. Ariko nimba uzi ko yuko imbaraga zawe zidahagije mbere yo gushaka, mbere cyangwa waramaze gushaka, biranashoboka, egera umukozi w'Imana wabisigiwe. Ntabwo nkubwiye ngo agera mwarimu, simubwiye ngo agera umudiyakoni, simubwiye ngo agera abavuga butumwa hanze aha, abapasori babaye benshi, n'abita ababishopu ni benshi, abiyita ni benshi. Uzahura nabo n'abesikoro barimo badahamya Kristo, batazi uwabacunga. Kubera iki? Ariko uyu munsi nufata umwanzuro ukagera ku itora rusengeramo, ukagera umushumba wawe ukavuga ati namaze kwisobanukirwa, hari ibyaranze amateka y'umuryango, ndagira ngo usengere unandukanye n'izikarande. Urabanza umenye ese koko uyu muntu arakijijwe? Icya kabiri, ese koko ajya kukubwiza ukuri? None se ugiye kumbwira gute? Uzaba uri mu cyiciro cyo kuba uri umwana w'umukobwa, wenda ujya gushaka, hari igihe kimwe waba indaya waragize ute warayivanyemo, nese ugiye kumbwira ngo niugera kwa runaka ntubyare ntabwo ari igihano cy'uwita inose sikane? Kwica ni icyaha. Banza mwisobanukirwe, shuti z'Imana abariko n'abari hafi, nimwisobanukirwe mumenye ibyo mugwana nabyo. Kabiri, Aburahamu amaze kuva kwa Tera yahuye na Loti. Loti nawe yari mwene wabo, ariko ntabwo yigeze amureka, baragendanye. Avuye kwa Tera mu bigirwamana, yanze imana za se zitavuga, ariko ngo avuyeyo ahura na Loti. Loti nawe ntamworoheye, Imana nibwo yamubwiye ngo tandukana na Loti nguwo umugisha. Kuciya Loti nawe ubwe yari afite ubutunzi, tujye dusoma Bibiliya, yari umukire, bose ntabwo bari bo. Ariko nibwo Aburahamu amubwiye ngo hitamo aho kujya, awerera nanjye ndaherera hano, ariko dutandukane. Imana nimaze kumutumaho kangahe? Inshuro nyinshi. Niyo mpamvu nkusobanure, ushobora kuva kwa Tera usize Imana ituma utabyara, ukajyana Imana ituma uba umurakare mu rugo, utishima, utagira ukuri ngo ubwize ukuri uwo mwashakanye nawe, uwo ni umudayimoni. Hari abantu mugomba kwimuka, kuko iyo wamaze kwimuka nubwo Imana ifata umwanzuro, yifashe umwanzuro ihita ikoresha itegeko. Hari abantu bazi ngo bakijijwe, abantu bakaba bazi ko icyaha ari ukwica no gusambana no kugira ute no gusinda, ariko ntibamenye imirimo ya kamere ikivuga kunaguzanya izuru, kutubaha abashyitsi bagusuye, kutamenya uwo uri we mu murimo w'Imana, kutihesha agaciro. Kuba uyu munsi wa none uri Banyanga munaguhamagara ngo uri hehe, ngo urebye ngo ndi hafi, kandi uri warenze kandi karere. Uyu munsi none abantu ntago bari ba Steve O'Dry, ntago barimo kwisobanukirwa ngo bamenye umuhamagaro wabo. Ibyo nabyo ni kandi karande bita Amanyanga, cyangwa karande bita ububeshyi, kwiyemera, kwishyira hejuru, guhora muri wowe nawe utazi icyerekezo cyawe. Izo nazo ni karande. Uzasanga bamwe papa wawe buri tujuru kwatahaga yabaga ari kocokoco, ufite izihe mbaraga zo kuba wizeye ko muzashakana atari kocokoco? Ahubwo icyo usabwa ni kimwe, banza umenye. Kuko uyu munsi none hari abantu Imana ijya ibwira ngo ibakoreye ubukwe ariko itababwira ngo irabubake, nibwo uzasanga Imana ivuze ngo ikoze ubukwe ariko ijambo ngo yuko mubake nabwo iyo itarivuze urabukora, ariko umwaka umwe ukabura devorose. Kubera iki? Yakoze ubukwe kugira abantu babibone, nawe utarabibonye. Ariko kubaka n'irindi jambo ugomba kumenya, untege amatwi unyumve. Iyo ivuze ngo nkoze ubukwe ikongera ngo ndanubatse, niyo haza urugamba rumeze gute, ntabwo urugo rwa rusenyuka.
kukubera iki ikubwije amagambo abi ikoze ubukwe icyakabi irubatse ni ibintu byumvikana hanyuma rero turimo turenda gusatira umusozo ariko ikibazo cya nyuma uri umushumba kandi Imana yaguhaye impano yo gusengera abantu nk'uko wagiye ukomeza ubigarukaho twagarutse ku jambo ryitwa igitangaza ariko nagira ngo ubwire abantu ese kuko Imana yigeze gukoresha igitangaza ubona ko Imana yaguhamagaye iyo ushatse kumenya ibitangaza Imana ikoresha njye ubwanjye nta bushobozi nta imbaraga mfite zihagije cyane kubera iki ariko uwo niringiye n'uwampamagaye afite imbaraga iyo ugeze iwacu ushobora kubwira ati dore imbago nko muri biro harimo imbago enye abantu benshi bazitaye ubuhamya turabufite hari abantu benshi baje ku rusengero nta rubyaro bagira babona urubyaro ubuhamya barabufiteyo turimo guterana yewe ishatse nanabishyira ku ari n'ikiganiro nkavuga ati abantu batanga ubuhamya mu rusengero bajye babutanga ariko twe ntago dushaka muhamagara Imana yampamagayemo ntago yigeze Imana impamagara imbwira ngo ninjye mukwiyemera njye kwihimbaza oya yampamagaye irambwira ngo ni ibyo igiye kunkoresha ni imirimo yayo haleluya irambwira ngo ibihamya birahari bizajya bigaragara ariko iyo ushatse kubirebera tera intambwe ugere ku rusengero tera intambwe uze urebe ibyo abantu barimo gushima Imana ko baje gusenga barushye bakaruhuka hari abaje ndibukara waje ambwira ati ubuzima burananiye ngiye kwiyahura iyo uje ufite uwo mwuka wo kwiyahura Imana ikabivumbura ntabwo uba ukiyahuye hari inzira Imana ikwerekezamo nakubwira inzira ugomba kunyuramo Imana ikakurinda ko gahinda watewe nko ku cyumweru mperuka kubwira ntabwo ariko agahinda ufite katurutse gategwa n'iki uyu munsi wa none bakozi b'Imana mbabwire hari abantu bafite agahinda bite kandi ikigeragezo wikururiye niyo wasenga ugasengera no mu giti ntago gapfa kugera ikigeragezo cyose wikururiye wagize mu ruhare ntago gipfa kukuvaho kereka iyo umaze kumenya ubuswa bwawe ukamenya aho wapfapfanye ukabwira ngo mana irengagize ubupfu n'ubugwagi bwanjye umbabarire wongere ungarukeho Imana iraza yes hanyuma tugiye gusenga Imana unasengera abantu bafite inzozi zigiye zitandukanye hari ikindi mukozi w'Imana hari ikindi abantu uyu munsi wa none bamenyereye ugasanga abantu barashaka kumenya ibya runaka reka mbwire abantu bashaka kwinjira mu buzima bw'umuntu umuntu ni mugari reka mbasobanurire mu gitondo kimwe inzara inyishe nabonye Imana ingaburira na uyu munsi wa none hari abanzi ku gisuzuguro cy'inzara hari abanzi mu myenda mibi hari abanzi mu myenda y'abasisita y'abakobwa amapantaro afite yari afite utuntu tw'udusaro ntago ariyo nyambara lele tambi difo haleluya reka sobanura abantu witika intege wowe urimo kunyumva njyeweho Imana igejeje ikora ndayishimira ntabwo ari ibintu byo kwiyuje iyuje iwanjye cyangwa ukaza mu buzima bwanjye undibuka hari abantu bashobora kujya gukora Imana ari uko tike bayibonye ariko uyu munsi ntabwo ndi wa wundi ugisaba tike ngo mpatike kubera iki njya nyibwira ngo Mana iguhatirize niba umpamagaye ihesha icyubahiro ngerayo mvuga ibitangaza byawe kuri n'Imana itanga tike kandi uhagurutse kuvugira Imana kubera iki uyu munsi wa none hari abantu nananyuraho nahariya mu isoko nahariya mu mujyi na Kigali bakamwa ngo ariko si wowe runaka tuzi mu mwaka uyu n'uyu kuba uzi runaka saa tatu yambaye ubusa saa yine yakwambara igitangaza cy'Imana njye muri uyu muntu usenga sinjya mbasha kumutindaho njyewe niyo nasanga uri mu kabari wigaragura ntago nagutindaho kuko navuze ko nta mwana w'umuntu ugomba kunyerereza kubera iki iyo niyo domene urimo niwo mwanya urimo ariko iyaguhamagaye ikagukura muri rubanda iro dubayi ikagukura kwa makiri elefadrome ikagukura mu kabari yakongera ikanagukurayo iyagukuye mu businzi ikagukura mu busambanyi ikagukura mu guteka umutwe na bwesikora uyu munsi ukaba warabisubiyemo iyagukuyemo kuri ya tarike iracyitwa Imana yakongera ikagukurayo no reka gutinda ku bantu abantu bacumujwe n'abantu ngo sanga runaka arankomerekeje hari icyuma yaguteye ngo runaka ngo yaranze ngo yatumye ngwa ntabwo wari ukomeye ahubwo azirikana umuhamagaro wawe wongera ushinga ibendera ryo kunesha Yesu wacu aracyahari haleluya yes hanyuma reka dusoze ikiganiro cyacu tugiranye kandi
turizera ko kizakora ku mitima y'abantu ariko hari ikibazo cyanyuma nakubaza wenda wajyutubwira ko uri umushumba ariko umuntu ashaka kwibaza usengera hehe itorero rya buri ese abantu barangira abantu bakeneye kuza kugira ngo bumve imana ababishaka ibintu rero kankubwire impamvu najya mvuga ngo muzi wacu hari ibintu njyewe babagenzi banjye bamwe bakoze ibimana usanga abantu babwira ngo ni mukata hango muza hanga aha ni cyiza kiri kigitangaza nta urangira undi nzira impamvu mbigusobanuri hari abantu usanga no ku maradiyo no kuri flash njyeho nkavuga imana ugasanga ngo ngwino ngo vibutare nguza ngo uje Kigali ngo ukatahana aha ahuri Yesu Kristo yagukoreye igitangaza ubaye wumva ko igitangaza cyambere cyangwa wumva ufite inyota yo kugera aho turi muri uyu mugi wa Muhanga niho ndi aha kuri plateau kuhagera cyangwa se ugafata iyo nomero yanjye mpamagara nkuyobore ariko kukubwira ngo ndaha naha oya ibyo simbikunda naho iwanyuri igitangaza cyakoreka ahubwo umutima wawe umeze ute wo kwakira igitangaza ubu tuvugana hari imana ifite ibyo gutanga ahubwo irimo irabura amaboko yo kubishyiramo kuko abantu bihugiyeho abantu barangariye mu by'isi kubwira umuntu ngo iguhaye very iti nicyo gitanga no ibuka ko igitangaza cya mbere kubiguhaye very iti urara ureba uraye muri matora ukarara udasinziriye iyo modoka imaze iki igitangaza cya mbere nicyo ko imana yaguha ubuzima buzima ikindi gitangaza cya kabiri nicyo kubana n'abantu amahoro ikindi gitangaza cya gatatu nicyo kuba muri icyo gihugu utakibangamiye kandi uhagaze wemye uhagaze ku kuri kwawe bakaba kuzeho kuri nyangamugayo icya kabiri nta kintu uzakora ngo unezeze abantu ariko uzareka imana igutangire ubuhamya ku giti cyawe kandi kwemeza abatakwemera n'uzashaka kwemeza abantu wowe ntacyo wakora ngo wemeze abantu ahubwo icyo imana ikoze nicyo cyemeza abantu igitangaza kivugira icyo nicyo mbashaka mbafite abantu rero baza nkababwira ati nkatungurwa no kubona iyo umuntu cyakoza aje gushima imana akangwa ati mushumba hari icyo wampanuriye cyarasohoye ndavuga ngo mana ushimwe ko wagikoze utadukojeje iki isoni ubundi akanwa k'umuhanuzi kararema hari ibyo imana ivuzwa hari n'ibyo imana yaduhaye ububasha mu byahishuwe 11 guhera ku murongo wa gatandatu dufite ububasha n'ubushobozi bwo guhindura amazi agahinduka iki amaraso yego se ubwo bubasha imana yaduhaye rero hari icyo bita kugutongera mu maraso yande ya kristo umurozi wagutongera kwereka abakurambere akagutongera kwerekanya abingizi wabo ariko twebwe tugutongera mu maraso ya Yesu haleluya iyo tugutongere tubasha kukwereka n'inzira wabasha kunyuramo kuko uyu munsi wa none uzabona abantu birirwa ku misozi ngo mana sobanura ibidasobanutse nibiki niba ari umugabo ukeneye sobanura neza ngeneye umugabo w'umugisha ukijijwe usobanurire niba ari umudamu usobanura ukeneye umeze ute nimba ari akazi ukeneye ni akahe ese ubu nujya kuvuga ngo mana sobanura ibidasobanutse bizasobanuka ryari imyaka ni icumi yashira bwiza imana ukuri uyibwira ngo hari ikintu uhaze nibona ukuri kwawe uhagaze mu kuri kwawe imana iramanura ifite piyesi ifite ikintu cyose cyo kugukorera kandi kivugira na ikindi ntuzashaka ko abantu bareka kuvuga nta gitangaza kirakoreka igitangaza nicyo gicecekesha amagambo hana kugira ngo agire agaciro kugira ngo Penina aceceke niko Samweli yavutse uwitwa Sara kugira ngo igitangaza kivuga kigaragare niko Isaka yavutse nimureke dushake igitangaza kivugira kandi gifatika Imana irabifite haleluya nuko rero imana ubwo ifite ibitangaza sengera abantu imana baremere ibitangaza reka mbasengeze kwizera kwawe kukubwira ngo sanga aha ngo ngwino oya naho uri imana yahagusanga ahubwo ufite kwizera ufite amaboko yo kwakira igitangaza n'ubu ndimo ndabona hari abantu bajya bakimara kumva aya magambo imana igiye gusobanura ibyabo haba ari abaneza amatwi bari hano haba ari abaneza amatwi bari mu Rwanda haba ari abaneza amatwi muri Amerika haba ari abaneza amatwi muri Aziya n'ahandi Kanada n'ahandi mu bihugu bitandukanye ndabona abantu bagiye kwakira igitangaza cyabo
Imana ikoresheje itegeko ikanzura ibyananiye abantu, byananiye abakomeye, byananiye abapfumu, byananiye abakonikoni, byananiye amafaranga. Yesu Kristo yahagurukijwe no gufata umwanzuro kandi agakoresha iki itegeko, aharukurira hakajya guseka. Uranyumva urarurira bizwi n'amashuka yawe, uranyumva urarutaka umugongo ukumere nabi. Kanseri banditse kari kanseri, ibihabya n'ibikora abana bawe baramagira mu gicu kubakarira. Uraruribwa urarambagiwe inshuro nyinshi murapfawe, ariko ndahanuye mu izina rya Yesu. Imana ihagurutse gufata umwanzuro ikoresha n'itegeko, kuko yakoresheje itegeko kuri abagabo batatu bakanga kunamira imana z'ibigirwamana. Imana igakoresha itegeko ikabarokora mu muriro, ikabavana mu ileta bonestay leba simandobiniwa ekude pawa aisivome. Imana igakoresha itegeko ikoresha umwana wayo Yesu Kristo. Uko ni kimana igiye kugukura muri icyo kibazo, umva mama, umva papa, ni kimana igiye gukoresha itegeko kwa mushomeri we, ikoresheje itegeko diplome iva mu ivarisi. Bazi ko wazimye mukozi wima, ntabwo urazima, haratara amahigwe, itegeko rirongeye riraje. Ayiwe, tugiye gusenga Imana. Uranye ufite ikibazo kimaze iminsi, wenda tutarasenga, reka ngwize nomero wenda biranashoboka, reka nziguye. Yesu arashimwe cyane. Reka ngwize nomero zanjye, iyo ushaka yumva hari kitakunyuze cyangwa ari inama, njye nemera n'abantu bangira inama, kuko ntabwo turageza hano Satani atageza imyaka. Inama turayemera, buriya iyo wahamagawe n'Imana emera guhugurwa, emera guhugura. Ni ibintu bibiri, jyutemera guhugurwa no guhugura nawe ntabyo ushoboye, emera guhugurika kandi uce bugufi. Ntabwo turi abakozi b'Imana, nshuti zanjye munega amatwi, imuguro z'abakozi b'Imana, kuko twahamagawe turi benshi. Nababwiye hatoranwa bake, hari abantu Imana yahaye guhugura, hari n'umuntu wenda wakumva ibintu bitamunyuze cyangwa se bimunyuze cyangwa ashaka kugira ngo hari ikindi yambaza kimbaze, ariko utameze nk'uraguza. Hari abantu bahamagara abakozi Imana bagira ngo twumve ko ibi babimenye, abakozi Imana ngo bafashe nk'abapfumu. Oya, hamagara ufite ikintu ugiye kumubwira, atari ibintu bimeze ngo atari ibintu bimeze ngo kupima impano ze. Oya, Yesu Kristo yavuze ngo nkunda bankunda kandi abashakana umwete bazagira ute bazambona. Mbere yo guhamagara, mbere yo kumpamagara, banza witare utuze, utekereze ikintu tugiye gusengera. Ese urizeye ko Imana yagira iki gikoraho? Wihamagara umeze nk'upima, wihamagara umeze ngo wenda yamenya kino kibyimba. Oya, ntabwo ndi umupfu. Oya, Yesu Kristo ashyizeho nk'umuhanuzi kugira ngo mpanurire amahanga. Haleluya. Fata nomero zanjye, 8 2 7 8 56 0 7 8 56 76. Ni nazo ziba kuri WhatsApp. Okay, ushatse kumbaza igihe cyose, iyo ubonye umpamagaye ukambura, fata rekode cyangwa se wandike ka mesaje, igihe nanjye nibuze kuguhamagarira umfate untege amatwi. Imana ishimwe. Banza uwa banza ujya kumpamagara ubanze kubitekerezaho. Nuhamagara uhubuka ngo numvise umukozi w'Imana ngo yasenge aba naba, ngo reka nanjye mpamagara. Igitangaza cyawe kiracyahari. Reka dusenga n'Imana, twinginge Imana. Fata aho ubabara, fata aho uribwa, fata ku kibazo cyawe, iri sengesho rigira umumaro. Mana nyiringabo, turagushimiye, uri umukozi w'umuhanga, ugira neza bugacya bukira. Itegeko ryawe twamaze kumva ko rifata, wararifashe. Barabaga bava mu itana ry'umuriro, nyemera wigaragaze. Abantu baneze amatwi, abantu bazumva kino kibwiriza bazahindurwa amateka kandi bazabona ikiganza cyawe. Ndi kuri umusozi wa Kanyarira, reka buri muntu wese asubizwe, asubizwemo imbaraga. Watanebutse, wabuze icyerekezo, umuhe icyerekezo, acyumvira isengesho. Urwaye, ari mu bitaro, ari hirya no hino, ababaye, ababazwa, abone ineza yawe, abone gukora kwawe, kandi umusubize bitewe nuko agutakiye. Kwifuza kwe kumvwe nawe, kandi nyemerera ibyananiye amaboko y'abana b'abantu, kuri wowe urabishoboye. Ndabyize nashidikanya ko ari indwara ukijije. Barwaye kanseri, barwaye amaguru, barwaye mwami, babuze urubyaro, ab'ingo zananiranye, ureme amashimwe, ababuze igishoro, abahombye, abafite amakeredi, ababuze icyerekezo, ababa mu manzu z'abantu bafite priyave, ubagire neza, babone neza yawe. Ikiganza cyiza cy'umugisha kirambuke ku buzima bwawe. Ibyo mbisabye nizeye mu izina rya Data n'iry'umwana n'iry'umwuka wera. Amen. Imana guha umugisha mukozi w'Imana. Amen. Ngira ngo n'ubutaha tuzongera duhure tuganire, kandi
Imana iracyakomeje gukora imirimo n'ibitangaza. Imana iguha umugisha rero kwaduhaye umwanya wawe. Imana iguha umugisha. Reka tukureke ukomeze ugende wirwaneho nk'uko wari waje kwirwana. Amen. Imana ibaho umugisha reka nkomeze nirwaneho. Hanyuma reka dushimire abantu badukurikirana bakurikirana ibiganiro byacu. Aha haramutse yari ufite ibitekerezo, amakuru, ubuhamya cyangwa se inyunganizi yumva tugezaho yaduhamagara kuri nimero 07 73 533 563 0 73 533 563 563. Mukomeze mugire ibihe byiza. Reka tubasabe gukomeza gukiranuka ndetse no gukizwa neza kugira ngo Imana ikomeze baremere ibitangaza mu buryo bugiye butandukanye. Imana ibahe umugisha. Mwari kumwe na Nizimana Daniel, turabakunda cyane. Ibiganiro byacu nakagaruka. Bye bye. Imanuro TV, ishakiro ry'amakuru yizewe.